Yes, kuba ibitutsi uvuga cyangwa se uburyo usubiza abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bitavugaho rumwe, bikongerera izihe mbaraga zo gukora? Urumva umwana w'Imana Yesu Kirisitu aturuka ruguru kwa se akaza hano ku isi, banabizi ko ari umwana w'Imana, kuko yaraje arabivuga, arabimurika. Uri kumva, Jean Paul? Abantu ntibigeze babyumva kimwe, ntibigeze banabyakira, bamwe baramupinga bageze n'ubwo bamwica, bagira gute. So ni ukuvuga ngo njyewe ni ibintu nsanzwe menyereye, ko njyewe ndi umuhamya wa Yehova. Byose ni ibintu biba byarahanuwe, byaranditswe muri Bibiliya yuko bibaho. Wizera ubwami bw'Abayehova? Ubwami bw'Imana ndabwizera. Ni uko bwemera. Showbiz ya mwite Gasuku cyangwa se Jesu wa Mipango, muramuzi cyane. Gira nawe ijambo rimwe umuvugaho hano muri comment, kanda like, share na subscribe, ubundi twikomereze. Ya kamba nigendeye da, naho ubundi turi kumwe. Ciao ciao.